mbereye ku nama ya komite executive yabaye ku munsi w'ejo yemejwe yapointinze wenda perezida ko atabitse kuyivuga ariko yapointinze umunyamabanga mukuru wa Ferwafa witwa Uwamahoro Latifa Tarsil hanyuma ubu ndakomereza ku myanzuro nyine y'inama rusange yabaye ibya partnership na federation Gabon, Maroc na Angola nduva yababwiye hanyuma prize money ya Azam Premier League yiyongereye n'uburyo amakipe azabona amafaranga twabiganiriye n'Assemblée Générale yabyemeje hari prize money ya championnat na prize money ya Peace Cup championnat azabona 25 million amakipe azaranza muri top 2 abone 3 million imwe imwe top 4 2 million top 8 2 million muri rusange 15 akipe 16 yose azahabwa miliyoni 10 so urumva champion ukugenda uranza mu cyiciro up to champion bigiye biri classified kwabyo muri Peace Cup utsinda azabona 10 million iya kabiri 3 iya gatatu 2 iya kane 1 champion ya 2015-17 izatangira tariki 14 z'ukwa 10 cyo twatumenyere yuko inovisi yishyuza championnat ubwo ni itsindira isoko izabihabwa uburenganzira ariko inovisi izaguma kuri national teams hanyuma ku mikino ya championnat ubwo zaba dufite company nshyashya yishyuza ariko muri rwa electronic ticketing itanga electronic tickets itangira rya second division naryo ryemejwe kazatangira tariki 19 z'ukwa 11 twese tumenyere yuko hakinamo abana batarenze imyaka 20 ariko muri sezo turangije umwaka turimajina yuko harimo abazaba bagize 21 kugira ngo batazabura aho bakina inteko rusange yemeje yuko iyo shampiyona akomeza agakinamo U21 ingingo yindi yemejwe nuko amakipe gasaba na unity zahawe suspension y'umwaka umwe kubera ko batewe forfait muri championnat de deuxième division hanyuma nk'uko bigenwa n'amategeko abayobozi b'aya makipe bwana Kacha Emmanuel ahabwa igihano cy'imyaka 5 nk'uko itegeko rya article 89 agace ka 4 kabivuga itegeko rya marushanwa ya Ferwafa naho umuyobozi wa Gasabo bwana Gisana Raoul Ngenzi provisionnairement ahagaritse imyaka 5 kuri iryo tegeko nyine numva ibindi bisobanuro ibindi byemejwe ni ihagarikwa cyangwa se ry'umuyobozi wa SEC FC bwana Munyandamutso Auguste ahagaritse imyaka 2 acibwa n'amande 500 kubera ibyaha kubera offense kanyivuge mu cyongereza offense against honor hamwe na incitement to hatred or violence nk'uko biri muri article 55 na 58 ya code discipline ya Ferwafa ku makarita y'umuhondo kugira ngo umukinyi aba yemerewe guhagarikwa yavuye kuri ya biragera kuri atatu okay ikindi ni remplacement muri championnat y'abagore bari bafite substitute 3 ariko ubu ngubu ziyongereza gera kuri 5 kugira ngo bajye kuri niveau imwe na deuxième division hanyuma ikindi inama yemeje nuko hagiye kubaho tournament y'ama junior teams y'amakipe y'icyiciro cya mbere ariko akazajya akinwa mu mazono ahantu bashyizweho ad hoc committee kugira ngo igende ibyige neza ikindi cyabayeho nuko hemejwe business plan y'umushinga wa Ferwafa wa hotel Sun Income Generation Project nabyo mufiteho ikibazo baza kubasobanurira SG piganwa hari option ebyiri formule yo muri FIFA igushyira ku isoko ufite igihe cyo kutegereza ugakora amajonjora n'iki hari n'igiye mushaka ubushakashatsi bwanyu mugashakisha umu SG ariko ukabanza akanyura mukamu screeninga muri committee executive umuntu ugiye n'agaciro wa muhana ko ngako kuko ntabwo ushobora kwandikira umuntu w'umuyobozi mwakoranye imyaka 2 ugahita ujyana kuri media ibaruwa iba ari secret nta mpamvu yo kunyandikira iyo uyishyira no kuri rubuga nkayisoma ariko nta kibazo kuko icyo byo mvuga institution ntabwo ari umuntu na president yagenda ariko institution igomba gukomeza gukora
ndumva muri sport turashaka management nako dushaka umuntu wabaye umutoza ariko muri mu biganiro twagize yatubwiye ko yigeze gukina umupira ari muri premiere ariko turashaka umuntu uri strong muri management nabwo ari ngombwa kuko dufite n'urugero Fatma Samura ayobora ishyirahamwe ry'umupira ku isi ntawe yawukinnye ntawe yawutoje ariko bamufashe kubera yuko ari strong muri management ariko profile twayisuzumye ni umuntu ushobora kudufasha mu guhindura ibintu cyane cyane muri muri management yacu muri Ferwafa ya buri munsi gahunda y'abana turimo turayinonosora kugira ngo itangire na ne scolaire y'umwaka utaha ikintu cy'ingenzi mu byifuzo rya sport yari ifite gikomeye twe twabashije gukura ahangaha nuko batwemereye ibintu byari bigoranye mu mupira w'amaguru mu Rwanda kuba umusponsor wacu ashobora kubrandinga mu kibuga cyangwa se impande z'ikibuga ikindi twari twifuje bavuze ko kizaterwa nuko iminsi izagenda iza tutemerewe nuko kuba twakongeramo nibura umunyamahanga umwe cyangwa babiri bitewe nuko dukina n'amarushanwa mpuzamahanga kugira ngo tubashe kwitegura duhagarara igihugu neza ubwo tuzakomeza gutyazanye n'abana b'abanyarwanda urakoze ngira ngo nka kesi ya Rwatubyaye ntago iri muri federasiyo kuko ntago nigeze numva ari ekipi imurekarama ahubwo nuko twamubuze mu kazi tukaba dutegereje kureba nimba azitabira imirimo nkuko biteganywa n'amasezerano twasinye kuri kesi ya Manishimwe n'ubundi ngira ngo harimo nibyo twavugiyemo hano ntangurugero mbabwira yuko nababazaga niba baraciye urubanza muri federasiyo yamaze guca urubanza kuko nabonye bamuhamagara muri ekipe nasionali mbona bamuhamagaye ngo muri APR kandi hari ikirego cyacu muzi neza yuko yanaguzwe champion ikirimo ngira ngo nabivuze tubiganiraho nubwo bitari biri ku murongo w'ibyigwa ariko bavuga ko mbere yuko ama lisansi atangwa ikibazo cyacu kigomba kuba cyarakemutse yaba azakinira Rayon Sports cyangwa azahanwa bitewe n'ubwumvikane na federasiyo ikizaba cyemejwe ngira ngo kizamenyekana mbere yuko champion itangira urakoze ikipe ya Nyagatare yashingiwe Nyagatare nyine ni ikipe ya Nyagatare FC natwe byaradutunguye kubona Sanira iza kandi duhari na nicyo batunenga cyane cyane n'abanyamakuru mwarakurikiye umwaka ushize twagiye muri Big 4 ntago bisanzwe ku ikipe ijya bwa mbere muri division ya kabiri igahita ijya muri Big 4 ubwo gese ratuvanagamo itaturushye kugeza umunsi wa none rero faze y'amafaranga yarangiye inkunga kare kare kaduha yashize faze rituru hazamo ntwe twifashije ngiye ubwanjye n'abandi banyamuryango bakeya ubure nago turaganira na nyakubahwa meya tumenye icyo bateganya kuko birashoboka ko Sunrise yabaho natwe tukabaho urugero nk'uko rubavu bafasha vision bagafasha marine bitewe n'ubushake ariko uyu munsi Nyagatare rituru yose yafashijwe n'abanyamuryango bayo muri rusange abari Kigali abari Musheri na Nyagatare mu nabyo byashoboka ariko burya nago nabihamya kuva returi itangira hari ibintu by'amatora byabaga mu karere kuva meya rero yaza nago turajya ku meeting ane twamwatsoze yanse ngo yitwime ubu nacyo nabivugaho ariko nkuko nigize kubivuga kuri televiziyo y'u Rwanda mvuga ni niba ngombwa umuntu azagurisha nibyo atunze ariko Nyagatare ibaho turangije rero faza returu na forfe dufite nkuko mwabonye seke yavuyemo na unity kavamo na forfe twije duterwa twahuye n'ikibazo kimwe mwumvishe match ya mbere ya Nyagatare rituru nta force hari abantu batwimye ibikoresho byacu nacyo kibazo gihari ibikoresho biri hari ya bibitswemo n'umukozi wa karere dushaka kuza abazima mpamva bibitse kandi ari inkunga yacu twatewe na karere tubura ko treshoke baduhaye forfe rero forfe baduhaye na gari forfe tuvanamo ndumva amategeko mu yazi hagwa dukashya amanota atatu match indi yakurikiyeho twakinye na pipinye no indi match yaje kuba ngo watora baro nago ari abafana b'Abanyagatare batoye baro ahubwo n'abantu bamwe bari ku kibuga mu baturwanya bazituye kugira ngo batuvane mu irushanwa babone ko ikipe indi cyashye itwaga Nyagatare City iza kuko iyi kipe nayo yarateguye ishaka gusimbura yacu ni nawo mwuka mubi wari mubana ku buryo bakinye na Fazare harimo ibice bibiri bamwe bavuga turi Sun City hano Nyagatare Musheri n'abaturage ni bazakina urumva uyu mwaka twawe ni ibintu bitari byiza mu ncama murabufite turimo turageza ariko bumvishe mu nteko ni uko mutari muhari nkuko azamu yongeye finansoma bongereye amafaranga mwabaza bashinzwe bongereye amafaranga ya premier division na deuxième division rero dufite icyizere ko bazatwongera niba tatwongera dufite abanyamuryango hari contribution ari umunyamuryango nuko uyu mwaka nago twejeje ariko nziko abafana abaturage ba Rwimiyaga Musheri Matimba
baradufashije cyane bishoboka mbone no kubashima n'abanyagatare bamwe na bamwe na munyenge dufite rero kuko niyo twazaga gukina Kigali harabaga bishingiye ibyo kurya cyo dusaba ni mobilisation ikipe yiza.